Nzamukuzanira, nzamukuzanira. Utwara rwose. Iki se ntwara iki? Utwara. Wewe Ugumane. waramutwaye. Nzamukuzanira, nzamukuzanira. Bigende gute? Njyewe unzanira abana ngo mpabaze, cyangwa byaba mfite ndabirereye, waba uzi uburyo bigenda kugira ngo umuntu arere abana? Ninde se utabizi? Ibyo ngibyo None dukora. wabashyiriye se? Wabashyiriye se? Ise kandi waramujyanye. Wamushyiriye se? Aba mugore nta n'isoni ugira. Niba ufite ubumuga, niba ubwonko barabukuyemo. Wajya mwihagarara. Wowe wihagarara. Niba baranaguteye inda ukarera umwana utitaye ngo umugabo Iki se kandi ahari? Wowe ungana gutya urashaka kwiruka kuri Bureze, iriya mbwa y'amaguru abiri yirirwa igendagenda. None Yirirwa kigendagenda yirukanka mu ikaza bagore iwawe. kuva hasi kugera Oya, hejuru. kigendagenda Ikirukanka ikaza iwawe. mu bihugu ngo yagiye muri Kenya. Yego Ntabwo nyine. bisi araje aragushutse. Ava muri Avuye Kenya, muri utwaza Kenya, ajya avuye muri akakuzanira. Kenya hehe? Niho yavuye nyine. Ngavuye muri Kenya, ngageze gute, aza yirarira. None se kuki avayo akaza ukamwakira? Mwarangiza mugabe. Ariko mubo yateye. Sibyo? Kuba yateye inda nawe. Nkuru Bureze naramwibagiwe, sibyo? Ariko Igihe gishize ni kinini Uyu cyane. mugore uri Sibyo? kumwumva? Simukeneye mu Uri kumwumva buzima n'umutekamutwe. bwanjye. Aha njye ndi kukubwira njye kandi ndi kukubwira. Ariko ararenga. Sibyo? Nta kuri kuri. Simukeneye mu buzima bwanjye. Niba afite abagore, niba afite wowe n'undi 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 n'undi, mugende Uzi rwose bangahe? Mumusaranganye. Ariko izina Riva muryibagirwe. Ntabwo Umwana wanjye nakwibagirwa. arakuze, yewe sha nta nubwo angana nk'uwa mana ya Yego. ni agakino. None se mu magambo Ntabwo ari muri yose wa watereka Oliver, kumwihaneza kuri Blaise. Njye naramwihanije cyane, ahubwo Nasi uramuyihanije? inshinzi Yewe wari yo wambona? gushinga hirya kuki muziranye? Yewe disi, reka mwubahe madamu kuko Ngaho ndabona nyubaha. Ariko no mu buzima busanzwe ushobora kuba uri sugar mommy, sibyo? Eh. Nuko mbona ukuze. Njye ndabona Warambyaye se? ubundi akundana Nakuze ngende nyina wa abyarana na nyoko. Bureze, kariya gasore kangana kuriya. Oya, njyewe nakuze ndi nyina wa nyoko. Nka ruguru gashobora kuba karakujeho. Uri kumva? Kazi kuri umugore ufite amafaranga, kakaza kakavuga ati: "Reka mbyaze uriya mugore, wenda bizagira umumaro." Nkawe ungana Wamba bari gutyo, gukontorora wa mubyeyi. imvugo zawe ntaza kukureba. Mbona n'imikanyari yaje mu Yaraje. Sibyo? Za rumbiyange zaho zigeze. Yego. Urinde wo kubyarana na Bureze. Ndazamba nyine za rumbiya. Eh? Yego. Urarebye None rero ubona ubona ko nkawe. ubona ubaye sugar mommy. Yego, Sibyo? yego. Mbese ni sugar mommy ya Sugar Blaise? mommy ye. Urabona atari sugar mommy. Yego, ma. Umwana. Tujye Sugar mommy njyewe. Reba uyu mwana kunangana, sibyo? Sugar mommy Mu sinabyara. bigaragara uyu mwana, sibyo? Afite imyaka 10. Oh, Oliver ariko. Hoya, uyu mwana ni mwiza, umwana ni umuziranenge mu bintu No kugira ngo nagumye. Oya, uri kumwaka Hari kubera ko kera turi sheri. kamera. Hari kera, igihe umuntu ataritekerezaho, sibyo? Ikindi nari nkiri Ujye umwana, ukomeza wibwize nari ukuri. nzi ngo Ubu uri umwana. Niba ari Umugore ungana gutyo. Uzamubaze chéri, nari nkiri gatoya. Ndetse ubundi wowe uvuga uwo mwana wirirwa uza uvuga, uzi igihe afite? Uzi imyaka afite? Nyine ndayizi. Ntabwo uzi Ubundi reka uvuga. nkwibaze, Blaise, Blaise, Wowe ubonye Blaise, imbere ya kamera ibivuga ukaza Canke ukaburana wa mugani nta wa n'ubwo Oliver, uzi. yavuze- Ndetse nyine Mwamenye mwana mwamenye. uyu ni sugar mommy man. Canke mwaye- Nta nubwo uyoka wowe, nta Mwana nubwo we. ureba n'isuku. Yabonye, yabonye. Kujya imbere ya kamera, reba muri kamera Njyewe bakureba. nakureba, Reba. kureba wowe washyano we. Ureba Ndi gutya. kureba wowe washyano. Reba imbere ya Umva, kamera gutya. umva mbabwire banyarwanda, uyu mugore ni satani. Bondebera uyu mugore na Bureze. Nta n'isoni. Komana. Uri baraguza se mu Nzabaze we, ngira uko Nzabaze se, nzabaze. Ngira uko Uretse ubundi Bureze umushaka wenda kubaza ubundi Bureze Ahubwo se umushaka. ahubwo niba mujya muvuga muzamumbarize ngo anyeneye, Nuko unamubwire ngo nuko mufata. n'ikindi. Ariko ni muri abagore b'aba diaspora. Bitwaye iki? Wagira amahirwe yababonye, ahubwo se ndababonye. None se Wabakura he? Reka nkwibarize. Wabakura he? Reka nkwibarize akabazo gatoya. Yewe. Igihe ikintu washakaga cyatumye amagambo y'uvangaje. Yewe, uyu mugore ashaka kumubona. Kambaca amazi mbihore. Ngo nanamwiyame, niba ari uwumva yumve. Umuhaye gasuku. Ubwo turabisoje kandi yewe ndagiye. Umuhaye gasuku umugabo wawe. Yego. Hama iby'umwana byo washakaga. Ninongera kukubona wowe, ninongera kukubonana na Bureze kuri live gutya muri kuvugana, nzahita menya ukuri kose. Urebe ibintu uvugiye imbere y'abantu, imbere y'isi yose muri rusange. Ibi bintu tuzabisubiramo tujye kugira ngo birarangiye. Wabyumvise wari? Wabyumvise wari? Njye ntabwo ndi kuvugana nawe chéri. Ni wonge. Benshi hano mbona Ibabaje ya siporo. b'ingirakamaro barenze Iki se? wowe. Cyane kirirwa kagira karya amafaranga y'abantu, gasenya ingo z'abantu gusa. Nkagenda akabisenya ingo zabo akajya amafaranga y'abagore. Gukora ibyo ngibyo ni wowe warasenye. Hasi ubwo wa mugore we ufite imyaka ingana? Niwe Iyo mfite Uri umuntu wo kwirirwa kuri Bureze ngo ukeneye ko aguhindura? Iyo mwiruka. Njyewe mugira inama none ahangaha ndi Ko yabashije kubyara se? Ko yabashije kubyara, utekereza ko ari umwana? Kubyara ko n'ubu aracyabyara, umusaruro urahari. None se nyine Wasanga ari muri Biramureba ibyo arimo byose. Njye nakiriye, umva, nariyakiriye cyane, narenze ibyo nabonye. Fata umwana umunsi. Igitekerezo mwana. Fata umwana. Umwana. Cameraman, ndabona arampamagaye nikayahageza sinahazi. Halo, Halo, wari uhageze? Mfana wageze rero. Yes, yewe. Injira twicare. Winjiye utazana kuna yinjiye. Namubonye. Muri saa wari usanzwe uhazi? Usaba nakubonye ngako. Undi wabaye mugo. Uri kurebera hejuru. Nanutse byose byagiye. Umubwire akari ku mutima. Uriya. Ngo ni uriya ntabwo wari umuzi. Uraho mama? Uraho neza madamu. Karibu mawe. Madamu, ni madamu wanjye. Ubizi neza ko ndi madamu se? None se ntabwo Nubwo niko ntabwo uri madamu se? Ndarenga. Uri inkumi. Nyadanje. ntabwo ari Reka. Niko nabonye ari we mugore Amereza wawe. nk'iya. sinabikora. Gakorwe mu ntuza. Siko n'ubu mfite amahane menshi. Ubu tayari? Ubiriho nyine? Mazundi washaka gukora he? Ninshaka ibintu. Uyu ni we Oliva rero. Uyu mama se ko mbona asa nk'umuntu udafite amafaranga? Ntayo mfite nyine. Nayagira ntese. Kandi aricyo kintu kinzanye njyewe. Njye nta mafaranga mfite. Ariko ukunda amafaranga koko madamu. Ese umugabo wawe guhaza? We mugabo se? Bureze. Inde? Ni Bureze. Ako noneho sha abantu baransetsa. Kuki? Baragusetsa kuko udasetse. Bureze ni wahehe? Ntawe uzi. Muze hagana he? Nuko ye. Muze Bureze ni we? Mama Bureze we. Mama Bureze. Igitangaza. Ntuzi izina ry'umwana wanjye urizi utaho. Umunsi Igitangaza. wowe uri. Inkumi sirabyara. Nyine wowe uri Ariko inde? matirisi bayigukuyemo. Yego, Ngende umugore wa Bureze. nzanayikuzamo amaherezo. Njyewe ndi umugore wa Bureze. Nose uri inde? Ngo ntabwo Uri umugore wa Bureze? Yego. Nose ko wamamagaye. Niba uri Njyewe umugore ntabwo wa wamamagaye Bureze. nagira ngo nkumenye. Ntuzi njye birandeba ko uri umugore wa Bureze. Nagiraga ngo nkumenye. Bureze burya afite umugore. None se buriya uramuzi? Oya Niba uri uramuzi. umugore wa Bureze. Nyine uramuzi. Okay. Ikizi. Ntuzi njye bintwaye. Ikizi. Mbwira ikintu wanshakiraga mama. Njye nashakaga kukubona. Numbona bigenda gute? Njye nashaka kukubona. Njye nakubwiye yuko Bureze ari umugabo wanjye. None kuba ari uwawe bibiri. Turashize nibyo wambwiye wowe. Sasa rero njye nashakaga kubona umugore agenda akabaho ntazi iwanjye. Ngo uri inkumi ngo uri iki? Aba kwandese sha. Iwawe. Nanjye ubanyameye. Iwawe njye ni Nzingire yomba. Ngo ndo ngo ngo nda ngo ngo gerageza. aba kwande. Inde se ubundi? Gerageza. Bureze ni wahehe we? Ntawe uzi. Muri Bureze. Ntawe uzi. Ntabwo ubuzi. Ntabwo umuzi. Papa Brave. Cyaze mu- Papa Brave utazamwitira. Iwe ninde? Brave utazamwitira. Nese Brave ni uwande. None se nyine ko numva uvuga. Abagore b'i utazi Kigali. n'ibintu uzi. Bamwitiriza Sifu. Noneho ntabyo nzi. Wowe ntuzi n'amazina. Hey! Bamwitiriza Sifu. None se ko nkubwira? Si ngombwa kuvuga amazina y'abana banjye shede. Ugira bangahe mbese? Kuri inkumi se inkumi irabyara. Njyewe ntabwo ndi umugore ndi Nose ubundi ko wamuje. Kwibaraguza. Nyine oya. Njye nashakaga guhura nawe. Iyo yambwiye ngo washaka umuntu yambwiye iki? Nyine Nashakaga ashaka guhura kukubona. nanjye. Nagerageje Njye nashakaga kukubona. Ni umugore wa Bureze. Sikambwiye. Yego, ni wowe uri umugore wanjye. Soka ni byiza. Nawe ariko uri umugore wa Njyewe ni Bureze. umugore w'abagabo benshi. Yewe Benshi. Yesu we. Abo mu gihugu bose ni abagabo bawe. Ebana babaye abanjye noneho najya ngenda nkagira gutya. Sha wa mugore we. Ubwo ikintu Ubundi kumva nakuniga. Ese umupfuye. Dore ijosi ngiri. mupfuye icyungu. Nose uyu nguyu yaranshaka iki ubundi? Muri make yaranshaka iki? Nta n'isoni uraza kunsuzugura wowe. Musuzugura mu buhe buryo? Umugore w'abagabo benshi. Ese Bureze avuga n'ubundi? Ubu ntawe uzi. Ni Bureze ka kandi kareshya gutya. Yego. Kamwe Ka kandi. Yesu Kari we. kuki se mwaserereye? Kuki wagahaye umwanya? Disi wasanga warapfuye nyine, disi wasanga warapfuye ngo kubera Bureze, ego. Rero reka mukuragaho ukuntu iyo chérie. Gakureho. Sibyo? Gakureho. Bureze ntaho umuzi. Kandi ugerageze Sibyo? mu mvugo zawe Kandi zigatorore. n'ikindi gihe n'undi Ugerageze munsi, umwana nakubwiye ngo wanjye, gerageza ukotorere ibyo imvugo zawe. kwivugishwa ngo Bureze ngo Z'umutima twarabyaranye, Bureze simuzi, sinkeneye no Kuki se wamenya kumumenya. ngo ni kagufiya mwahuriye hehe? Ko wamenya? Akazi kajya kaza kunshinga hejuru ngo gakeneye abana. Hey. Sawa. Kaza kajya kanshinga hejuru kandi Urakazi. Ndamuzi, urangi ndamuzi muzi. Kuki se umuzi? Kuki Jewe Bureze naramwiyamye muri ubu. Agushingarara Ikindi hejuru. gihe n'undi munsi Arumva, reka mubwire, agushingarara hejuru uwo mwana mutabiziranye ko mwamubyara, nawe wagira ngo mwibye iki? Mwa bantu mwe, Nkoze akazi iteka kawe. nzira ubusa. Reka nkoze Uyu nguyu amamagariye Ahubwo iki? Ashaka iki? Uriva Ni iki? uramusubiza. Yewe, ndashaka kukumenya kugira ngo ubone neza. Urambonye, Njyewe he? Perezida ntabwo namwita ngo ni kagufiya. Ikindi cya ntibarakugereje rwose, gumana pe. Amen. Izina None ushaka ry'Imana. iki? Bo numvaga nshaka kukumenya. Aho nagejeje haramaze, ntabwo hakureba. Ushaka iki? Ntabwo rero ushaka Ushaka iki? njye nashaka kubona ihabara ryiwe. Ryande. Ya Blaise. Uriya ntabwo ari proud. Ariya mugore umukuru Yego. imbere yawe. Rwose Yego, twara, uri kumva ngize n'amahirwe menshi cyane, wagenda ukamugumana muri wowe, Wari ufite ubwoba yuko buryo Blaise impamvu n'ikindi gihe atakwitaho. n'undi munsi atazongera kuza Uri imbere kwiyamana. ngo umwana Uri kwiyamana. Ndi kukwiyama. Oya, we nyiyama. Ndi kukwiyama, Neza. ndetse nakwiyama cyane, uri kumva? Yewe, ndakubwiye ngo ndakwisabye, Umugabo wawe, ndakwisabye. Iki se umushaka simukeneye wiki se? mu Kuki se buzima umuzi? Ubundi uba umushaka wiki? Wari wabona njyewe njye imbere ya Ntakubona Blaise se? ngo ndamukeneye. Mwasereraga mukora iki hano? Ninde wasanzwe? Kuki se nakabu? Ninde wasanzwe? Wabwira Blaise ko nta kintu na kimwe Ninde afata. wasanzwe? Shingaraza. Ya Blaise simuzi, sinabyaranye nawe. Muzi mwarabyaranye. Mwese mbakuriragaho ukuntu nyoko muri babiri. Yego. Sibyo? Ahubwo Bureze bamubwiye. simuzi, Yesu sinigeze Noneho, mbyarana nawe. kuva ari wowe mugore we, Abagore nk'aba kuva ari wowe mugore we, Yewe n'umwana n'ukaza twabyaranye abagore nzamukuzanira umurerane na musaza we, bikumva umurerane n'umwana wa ubwo Bureze. bamaye abana. Kuko Hey! None se yewe Mfite nzamukuzanira abana umurerane benshi. n'uwanjye uzamushyiramo, Nawe nkeneye. uzamujyana kuko ni wowe Naguteye ufite inda. amakuru ko Blaise amafaranga yakagufasha yafasha Oliver se? Mfite cyane. musaza wanjye witwa Emi wenyine, ni umwe rukumbi Yego. ku bana b'iwacu. Niba yaraguteye, uri kumva, niba yaraguteye inda, Umwana azajya kwa mukase chérie. Niba yaraguteye inda. Winasakuriza. Rwose nzarerera Winasakuriza, musaza wanjye. ushingaraza. Ariko njye ngiye ngo None se Blaise, Oliver urashaka ukamunzanaho no mu kanwa kanjye njye. Iki se? Ukaguma Winkanga ariko, winkanga. chérie, Nanjye utankoraho. utankora, umva, nanjye utankora, Utankoraho. utankoraho, nanjye utankoraho, nanjye utankora, nawe uzabaze, nzamukuzanira, nzamukuzanira. Iki se ntwara iki? Utwara Wewe ugumane. waramutwaye. Nzamukuzanira, nzamukuzanira. Bigenda gute? Njyewe unzanira abana ngo mbabaze cyangwa byaba mfite ndabirereye, waba uzi uburyo bigenda kugira ngo umuntu arere abana? Ninde se utabizi? None wabashyiriye se? Wabashyiriye se? Ise kandi waramujyanye. Wamushyiriye se? Aba mugore nta n'isoni ugira, niba ufite mu mutwe, niba ubwonko barabukuyemo. Wajya mwihagarara. Wowe wihagarara. Niba baranaguteye inda ukarera umwana utitenga umugabo. Iki se kandi ahari? Wowe ungana gutyo urashaka kwiruka kuri Bureze, iriya mbwa y'amaguru abiri yirirwa igendagenda. None Yirirwa kigendagenda yiruka ikaza mu bagore iwawe. kuva hasi kugera Oya, hejuru. kigendagenda Ikirukanka ikaza ngo iwawe. mu bihugu ngo yagiye muri Kenya. Yego Ntabwo nyine. bisi araje Yego. aragushutse. Ava muri Avuye Kenya, utwaza ajya Avuye muri akakuzanira. Kenya hehe? Niho yavuye nyine. Ngavuye muri Kenya ngageze gute, aza yirarira. None se kuki avayo akaza ukamwakira? Mwarangiza mugabe. Ariko muba yateye. Sibyo? Kuba yateye inda nawe. Muri Bureze naramwibagiwe, sibyo? Ariko Igihe gishize ni kinini cyane, uyu mugore uri sibyo? kumwumva? Simukeneye mu Uri kumwumva buzima ubutumwa? bwanjye. Njye ndi kukubwira njye kandi ndi Ariko ararenga. Sibyo? Nta kuri kuri. Simukeneye mu buzima bwanjye. Niba afite abagore, niba afite wowe n'undi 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 n'undi, mugende Uzi rwose bangahe? Mumusaranganye, ariko izina Riva muryibagirwe. Ntabwo Umwana nyina wanjye nakwibagirwa. arakuze, yewe sha nta nubwo angana nk'uwa sha, mana ya Yego. ni agakino. None se mu magambo make Ntabwo ari muri yose wa watereka Oliver ugara kumwihaneza kuri Blaise. Njye naramwihanije cyane. Mbese Ahubwo uramuyihanije? inshinzi Yewe, wari yo wambona? gushinga hirya kuki muziranye Yewe se? disi, reka mwubahe madamu kuko ndabona Ndanyubaha. ariko no mu buzima busanzwe ushobora kuba uri sugar mummy, sibyo? Eh. Uzi ko mbona. ukuze. Kandi Njye ndabona Warambyaye se? ubundi akunda Ndakuze njye ndi nyina wa abyarana na nyoko. Bureze, kariya gasore kangana kuriya Oya, njyewe nakuze ndi nyina wa kakabura nka nyoko. ruguru, gashobora kuba karakujeho, uri kumva, kazi ko uri umugore ufite amafaranga, kakaza kakavuga ati reka mbyaze uriya mugore, wenda bizagira umumaro. Nkawe ungana Wamba bari gutyo, wa gukontorora mubyeyi. imvugo zawe, ntaza kukureba. Mbona n'imikanyari yaje mu Yaraje. Sibyo? Za rumbiyange zaho zigeze. Urinde wo kubyarana na Bureze. Ndazava nyine za rumbi. Urarebye rero ubona ko kawe. Ubaye sugar mummy, sibyo? Sugar mummy ya Sugar mummy ye. Urabona atari sugar mummy. Umwana. Tujye Sugar mummy njyewe. Reba uyu mwana kunangana, sibyo? Sugar mummy Mu sinabyara. bigaragara uyu mwana, sibyo? Afite imyaka 10. Oliver ariko. Hoya, uyu mwana ni mwiza, umwana ni umuziranenge. Mu bintu muzajya muvuga byose ku mwana mujye njye nubaha Ubu se nta abana. mpuhwe z'abana urazigira? Uyu mwana ni Wamufata umuziranenge. umujyane rero. Njye ndi kuvugana na Wamufata mama we, sibyo? umujyane. Uyu mwana mu bigaragara ashobora nko kuba ari nk'umwana wa gatanu mu bagabo batanu. Yewe. Uyu mugore arakuze. Yewe. Sibyo? Rero Bureze, niba urabizi ukuntu ajya agenda We, agaheba Mana we. udupantaro n'udushati n'ibiki, Mana sibyo? we, ni Ashobora ukuvuga kuba ngo yarakabonye, akabona ni agahungu k'akajackson kari aho ngaho, uri kumva, akavuga ati aka gahungu nshobora kuzakabyazamo umusaruro. Ugafata No, ariko- ubufaranga bwawe, wenda niba waratandukanye ariko n'umugabo, niba waratandukanye n'umugabo mugahana divorce, mukagabana utuntu Ariko tw'utumiliyoni uravuga twaho, ko- aho ariko kugira ngo uravuga ko- ugende Uravuga we, siko wagira ngo ni radiyo. Ukaza ukavuga kuri Bureze, ugashiduka aguteye inda paragisida. Buriya nawe niwe wabishakaga. Bureze nawe yabonye aguteye inda, niko akora, ahita yicira Ariko amasheni. mubezeranyeho. Urarangiza urahindukira ngo Olive, Ni wowe. ngo Olive. None se kiriya kiganiro wakoze, Chérie rero, wakoranye reka nawe, nkubwize ukuri, njye wakoranye n'umwana nawe, wumva. w'umwega, sibyo? N'ikindi gihe n'undi munsi, Iki se uri kumva? Nanjye Ntuzongere ndakubwiye kungera ngo imbere n'ikindi ngo gihe n'undi munsi nzahagera igihe ukiri kumwe na Bureze, nzahagera imbere yawe. Kwanza Nta n'isoni. Akabazo kazo gato. Reka kwanza mbareke. Uri gufura Oliver se ko abana na Bureze? Barabana. Uri kuvura ko nabo babyaranye? Uyu mugore Ikihe kintu ni gituma Oliver umutekamutwe. akaba ari Uyu mugore ni umutekamutwe, barabana. Barabana, ndio guhaye amakuru ko babana. Nta kibazo n'abanyaburaza. Kuki namenye amakuru y'uko Cyakoze naba hari byinshi naba Kuki namenye amakuru y'uko baje guserera kuri kamwe? Oya, hari byinshi naba naribagiwe mu buzima bwanjye, ngafata umwanzuro ngo nkabana na Bureze. Umwanzuro se Nubwo yaba ari we Ahubwo wowe, mugabo uravuga ikintu wifuza. usigaye ku isi, akaba ari we mugabo wenyine usigaye ku isi, aho yobana na Bureze nagumirwa. Uri kumwihakana kubera ko turi kuri kamera. Nagumirwa. Oya, uri kumwihakana Hari kubera ko kera turi sheri. kamera. Hari kera, igihe umuntu ataritekerezaho, sibyo? Ikindi nari nkiri Ujye umwana, ukomeza wibwize nari ukuri. nzi ngo Ubu uri umwana, niba ari umugore ungana gutyo. Uzamubaze chérie, nari nkiri gato. Ndetse ubundi wowe uvuga uwo mwana wirirwa uza uvuga, uzi igihe afite, uzi imyaka afite? Nyine ndayizi. Ntabwo uzi Ubundi reka uvuga. nkwibaze, Bureze, Wowe ubonye mwamenye imbere ya kamera ibivuga, ukaza Cyangwa ukaburana wa mugani wa Oliver yavuze- ndetse nyine Mwamenye mwana, uyu ni sugar mummy man, nta nubwo uyoka wowe, nta Mwana nubwo we. ureba n'isu- Yabonye. Kujya imbere ya kamera, reba muri kamera Njyewe bakureba. reba kureba wowe washyano we. Ureba gutya. Ndi kureba wowe washyano we. Reba imbere ya Umva, kamera gutya. umva mbabwire banyarwanda, uyu mugore ni satani. Bondebera uyu mugore na Bureze. Nta n'isoni. Komana. Uri baraguza se mu Nzabaze we, ngira uko Nzabaze se, nzabaze nde? Ngira uko Uretse ubundi Bureze bushakaho, wenda kubaza ubundi Bureze Ahubwo se, bushakaho. ahubwo niba mujya muvuga, muzamumbarize ngo anyeneye, Nuko unamubwire ngo nuko mufata. n'ikindi. Ariko numvise ngo uriya mugore w'abadiaspora. Bitwaye iki? Wagira amahirwe yababonye, ahubwo se ndababonye. None se Wabakura he? reka nkwibarize. Wabakura he? Reka nkwibarize akabazo gatoya. Yewe. Igihe ikintu washakaga cyatumye amaguru y'uvangaje. Yewe, uyu mugore ashaka kumubona. Mbace amazi mbihore. Ngo nanamwiyame, niba ari uwumva yumve. Umuhaye Ubwo turabisoje kandi yewe ndagiye. agasupu k'umugabo wawe. Yego. Hama iby'umwana byo washaka. Ninongera kukubona wowe, ninongera kukubonana na Bureze kuri live gutya muri kuvugana, nzahita menya ukuri kose. Urebe ibintu uvuga imbere y'abantu, imbere y'isi yose muri rusange. Ibi bintu tuzabisubiramo, tutajya kugira ngo birarangiye. Wabyumvise wari? Wabyumvise wari? Njye ntabwo ndi kuvugana nawe chérie. Ni wonge. Benshi hano mbona Ibibabaje yasigaye ingirakamaro barenze Iki se? wowe. Cyane kirirwa kagira karya amafaranga y'abantu, gasenya ingo z'abantu gusa, kagenda kasenya ingo z'abantu, karya amafaranga y'abagore. Ibyo ngibyo ni wowe warasenye. Hasi ubwo wa mugore we, ufite imyaka ingana? Niwe Iyo mfite Uri umuntu wo kwirirwa kuri Bureze ngo ukeneye ko aguhindura? Iyo mwe Njyewe nkugira inama none ahangaha ndi ko yabashije kubyara se, ko yabashije kubyara, utekereza ko ari umwana? Kubyara ko nuba. N'ubu aracyabyara umusaruro urahari. None se nyine ntawe Wasanga ari muri biramureba, biramureba ibyo arimo byose. Njye nakiriye, umva, nariyakiriye cyane, narenze ibyo nabonye. Fata umwana umunsi, chérie, fata umwana. Umwana asa n'uwawe. Chou, nguru wa Bureze yo uteye agahinda, chérie. Ndekera umwana wanjye. Ukuntu ari mwiza. Bamukura he? Uremerewe umushyira hasi. Yego. Mwongeye kubyarira Bureze. Yego. Yo. None ubu utegereje indezo kuri Bureze. Yego, kandi ubundi na mbere hose narayibona gusa araza mu buzima bw'awashyano. Uzabaze, chérie. Uzabaze, Kandi abaze mbese. kandi numva ngo uwaje unsanga nose ubwo urumva usanga ntabwo nari mbizi ko uhari, none ndakumenya. None se umwana wawe umaze uburyo angana? Sinkamumenye. Urumva ari ukura amafaranga. Sinkamumenye, n'undi nzamuguha. Kandi ubwo yahuye nawe mbere afite umwana mukuru. N'undi nzamuha. Uzamuha nde? Nzamuha Olive ajye kumurera n'uwundi n'uwo wa Bureze yiga yo kwihakana ngo umwana si uwe, ngo iki n'iki, ngo Bureze ngo Abana ni ni imbwa, ngo umugisha, ntabwo chérie. Niba umukeneye. utari kwivugisha rwose ni karibu. Njye ndumva ari n'urubanza rwanyu. Bureze aze acana urubanza, agomba kuza aca urubanza agatora umugore wiwe akimutse kwanga. Yakumira akamva imbere akagabuza imbwa ibisiga ni agahambira. Uri kumutuka gutya ari kubibona.